Tubashimira ko iteka mukurikira Itabaza, haba kuri wa#itabaza.org, kuri Itabaza TV ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye. Nitwa Sami Celeste. Iyi ni Itabaza TV. Kuyigeraho ni ukujya mu ishakiro rya YouTube ukandika Itabaza TV, hanyuma ugakora subscribe kugira ngo ibinyuzwa kuri iyi shene byose bijye bikugeraho uwo mwanya. Mu mibereho y'Abaheburayo, icya 10 cy'ibyo abubwo bwoko bungukaga cyashyirwaga iruhande kugira ngo gishyigikire gahunda yo kuramya Imana kw'iryo shyanga. Mose yabwiye Abisirayeli ati, mu bimeze mu butaka byose, naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti, 1/10 ni icy'Uwiteka, ni icyera cy'Uwiteka. 1/10 cyo mu mashyo yose cyangwa imikumbi yose, 1/10 ijye iba iyera y'Uwiteka. Abalewi 27:30-32. Ariko gahunda yo gutanga icya 10 ntiyatangiranye n'Abaheburayo. Uhereye mu bihe bya kera na kare, Uwiteka yavuze ko icya 10 ari icye, kandi ibyo byarazirikanwaga ndetse bikubahirizwa. Aburahamu yahaye icya 10 Melekisedeki wari umutambyi w'Imana ishobora byose. Itangiriro 14:20. Igihe Yakobo yari i Beteli ari impunzi n'inzererezi, yasezeraniye Uwiteka ati, kubyo uzajya umpa byose sinzabura kuguha 1/10. Itangiriro 28:22. Igihe Abisirayeli bari bagiye gutuzwa nk'ishyanga, itegeko ryo gutanga icya 10 ryashimangiwe nka rimwe mu mategeko yatanzwe n'Imana. Kugubwa neza kwabo kwari gushingiye ku kumvira ayo mategeko. Ibyo tugiye kuvuga byose biri mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi mu gice cya 50. Gahunda yo gutanga icya 10 n'amaturo yari igamije gushimangira mu ntekerezo z'abantu ukuri gukomeye kuvuga ko Imana ariyo soko y'imigisha yose igera ku biremwa byayo, kandi ko umuntu akwiriye kwishima kubw'impano nziza ziva ku buntu bwayo, kuko ariyo yahaye bose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 17:25. Uwiteka aravuga ati, kuko inyamaswa zose zo mu ishyamba ari izanjye, n'inka z'ibirarashyamba zo ku misozi 1000. Zaburi ya 50:10. Ifeza ni izanjye, n'izahabu nazo ni izanjye. Hagayi 2:8. Imana niyiha abantu imbaraga zibaronkesha ubutunzi. Gutegekwa kwa 2:8-18. Nk'uburyo bwo kuzirikana ko ibintu byose ariyo biturukaho, Imana yategetse ko umugabane umwe w'ibivuye ku migisha yabahaye ugomba kuyigarurirwa ari impano n'amaturo byo gushyigikira gahunda yo kuramya. Icya 10 ni icy'Uwiteka. Aha hakoreshejwe imvugo isa n'iyakoreshejwe mu itegeko ry'isabato, ariko uwa 7 ni sabato y'Uwiteka Imana yawe. Kuva 20:10. Imana ubwayo yasigiye umugabane wihariye ku gihe yageneye umuntu no ku butunzi bwe. Ubwo rero nta muntu wagira kimwe muri ibyo icye ngo abure kuba acumuye. Icya 10 cyagombaga guharirwa Abalewi gusa. Bari umuryango watoranyijwe kuzajya bakora mu buturo bwera, ariko ibyo si ukuvuga ko ari ryo ryari iherezo ryo gutanga inkunga zindi zijyanye n'iby'iyobokamana. Ihema ry'ibonaniro nyuma ryiswe ingoro y'Imana, ryose uko ringana ryari ryarubatswe n'amaturo atanga mu bushake, kugira ngo bateganirize indi mirimo yo gusana ya ngombwa cyangwa ibindi bikorwa. Mose yategetse ko umuntu wese agomba gutanga igice cya 2 cya sekira ngo cyunganire imirimo y'ihema. Kubw'uyu mugambi mu gihe cya Nehemiya hatangwaga inkunga buri mwaka. Kuva 30:12-16, igitabo cya 2 cy'Abami 12:4-5, igitabo cya 2 cy'ibyo ku ngoma 24:4-13, Nehemiya 10:32 na 33.
uko ibihe byajyaga bisimburana, amaturo yo guhongerera ibyaha n'amaturo yo gushima yahoraga aturwa Imana. Ayo maturo yatangwaga ari menshi cyane mu gihe cy'iminsi mikuru y'ingando yabaga buri mwaka. Andi maturo menshi atanganywe ubuntu yashyiriweho abakene. Na mbere y'uko icya cumi gishyirwa iruhande, habagaho kuzirikana iby'Imana isaba. Umuganura w'imyaka yose yeraga wari wareguriwe Uwiteka, umuganura w'ubwoya bw'intama igihe zogoshwaga, umuganura w'impeke igihe ingano zasarurwaga, umuganura w'amavuta na divayi, ibyo byose byashyirirwaga iruhande kegurirwa Imana. Ni nako byari bimeze ku buriza bw'amatungo, kandi hari ikiguzi cyatangwaga kugira ngo hacungurwe umwana w'imfura. Umuganura wajyanwaga imbere y'Uwiteka ku buturo bwera, maze ugahabwa abatambyi akaba ari bo bawukoresha. Muri ubwo buryo abantu bahoraga bibutswa ko Imana ariyo nyir'amasambu, amashyo n'imikumbi bari batunze. Bibutswaga ko iboherereza umucyo w'izuba n'imvura mu gihe cy'ibiba n'isarura, kandi ko ikintu cyose bari batunze ariyo yakiremye, ndetse ko yabagize ibisonga by'ibintu byabo. Uko Abisirayeli bazaga bikoreye amatunda, ibyeze mbere yo mu mirima no mu nzabibu, bateraniraga mu ihema ry'ibonaniro, aho bahagaragarizaga ko bazirikana ku mugaragaro ineza Imana yabagiriye. Iyo umutambyi yabaga yemeye iryo turo, uwarituye yavugaga nk'uhagaze imbere y'Uwiteka ati, sogokuruza yari umwaramu wari bugufi bwo gushyiraho, maze kandi agasobanura uko yabaye mu Misiri ndetse n'imibabaro Imana yakuyemo Isirayeli akoresheje amaboko menshi n'ukuboko kurambutse n'ibiteye ubwoba bikomeye n'ibimenyetso bitangaza. Yaravugaga ati, atuzana aha hantu aduha iki gihugu, ari igihugu cy'amata n'ubuki. None dore nzanye umuganura w'ibyeze mu butaka, ibyo umpaye Uwiteka. Gutegeka kwa kabiri 26:5-8-10. Ibyo Abaheburayo basabwaga gutanga ku bwa gahunda yo kuyoboka Imana ndetse n'iy'ubugiraneza byageraga kuri 1/4 cy'ibyo bungukaga. Umuntu ashobora kwitega ko kwaka abantu ibintu byinshi ku byo binjiza bibasha kubatera ubukene. Nyamara ibiramambu kubahiriza ariya mabwiriza nk'uko ari byari bimwe mu byangombwa bisabwa kugira ngo bagubwe neza. Imana yabahaye iri sezerano igihe bazaba bumviye igira iti, nzahana indyanyi nyibahora, ntizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu, kandi n'umuzabibu wanyu ntuzahagarika imbuto mu murima igihe cyawo kitaragera. Kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe, kuko muzaba igihugu kinezeza, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Malaki 3:11. Urugero rukomeye rw'ingaruka ziva ku kwimana n'amaturo y'ubushake ngo akore umurimo w'Imana bitewe no kwikanyiza rwatanzwe mu gihe cy'umuhanuzi Hagayi. Nyuma yo kuva mu bunyage i Babuloni, Abayuda batangiye gusana ingoro y'Uwiteka, ariko ubwo bari bahuye no kurwanywa n'abanzi babo, bahagaritse uwo murimo. Hateye amapfa akomeye, ntihabaho ibyo bari bakeneye, maze bituma babona ko bidashoboka. Barangiza inyubako y'iyo ngoro. Baravuze bati, igihe cyo kongera kubaka inzu y'Uwiteka ntikiragera. Nyamara binyuze mu muhanuzi w'Uwiteka boherejwe ubutumwa buvuga buti, mbese birakwiye ko mwibera mu mazu yanyu y'ibitabashwa, narwo urusengero rukaba umusaka? None rero Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, nimwibuke ibyo mukora. Mwabibye byinshi ariko musarura bike, murarya ariko ntimuhaga, muranywa ariko ntimushira inyota, murambara ariko ntimushira imbeho. Kandi n'ukorera ibihembo abibika mu ruhago rutobotse. Hagayi 1:2-6. Noneho
hatanzwe impamvu yabyo muri aya magambo: mwiringiraga kubona byinshi, ariko dore byabaye bike. Mubizanye imuhira bitumuza umwuka wanjye. Ibyo byatewe n'iki? Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Byatewe n'inzu yanjye isigaye ari umusaka, kandi umuntu wese wo muri mwe yihutira kwiyubakira iye nzu. Nicyo gituma ijuru ku bwanyu ryimana ikime, n'isi ibura umwero wayo. Nuko ntera amapfa mu gihugu, no ku misozi, no ku myaka, no ku nzabibu, no ku mavuta ya elayo, no ku byera mu butaka byose, no ku bantu, no ku matungo, no mu mirimo yose ikoreshwa n'amaboko. Hagayi igice cya 1:9 kugeza ku 12. Icyo gihe cyose wageraga ku miba ikwiriye kuvamo inshuro 20, havagamo imwe gusa. Uwageraga ku muvure wa vino yibwiraga ko azavanamo inshuro 50, yavanagamo 20 gusa. Nabateje amapfa no kuma n'uruhumbu n'urubura byonona ibyo mwakoraga n'amaboko yanyu byose. Hagayi igice cya 2:16 n'uwa 17. Abantu bakanguwe n'iyi miburo maze bahagurukira kubaka inzu y'Imana. Nuko ijambo ry'Uwiteka ribageraho riti: ndabinginga mutekereze ibizaba uhereye none no mu bihe bizaza. Kuva ku munsi wa 24 w'ukwezi kwa 9, igihe urufatiro rw'urusengero rw'Uwiteka rushinzwe, uhereye uyu munsi nzabaha umugisha. Hagayi igice cya 2:18 n'uwa 19. Umunyabwenge aravuga ati: hariho umuntu utanga kwiragiza, nyamara akarushaho kunguka, kandi hariho uwimana birenze urugero, ariko we bizamutera ubukene gusa. Imigani 11:24. Nanone kandi iki cyigisho cyigishijwe n'intumwa Pawulo mu Isezerano Rishya agira ati: ubiba nke azasarura bike, naho ubiba byinshi azasarura byinshi. Kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose, kugira ngo murusheho gukora ibyiza, mufite ibibahagije muri byose. Urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 9:6 kugeza ku 8. Imana yari igamije ko ubwoko bwayo Isirayeli buhinduka buba ubwoko bugeza umucyo ku batuye isi. Mu gushikama ku kuramya Imana ku mugaragaro, babaga abahamya ndetse n'ubutware mu by'Imana nzima. Bari bafite amahirwe yo gushyigikira uko kuramya nk'uburyo bwo kugaragaza ko bayobotse Imana kandi ko bayikunda. Imana yategetse ko ikwiza umucyo w'ukuri ku isi bizashingira ku mwete n'amaturo by'abagabanye ku mpano ijuru ryatanze. Imana iba yarahinduye abamarayika bayo intumwa ngo zijyane ukuri kwayo. Ibo ubwayo yaramenyesheje ubushake bwayo, nk'uko yavugiye ku musozi Sinayi n'ijwi ryayo. Ariko mu rukundo rwayo n'ubwenge butagerwa, yahamagariye abantu guhinduka abakorana nayo, ikoresheje kubatoranya ngo bakore umurimo wayo. Mu gihe cy'Abisirayeli, icya 10 n'amaturo atanganywe ubushake byari bikenewe kugira ngo bibesheho ibyasabwaga n'umurimo w'Imana. Mbese abantu b'Imana bakwiriye gutanga bike muri iki gihe? Ihame Kristo yashyizeho ni iry'uko amaturo dutura akwiriye kungana n'umucyo n'amahirwe twahawe. Uwahawe byinshi azabazwa byinshi. Luka 12:48. Ubwo Umukiza yatumaga abigishwa be, yarababwiye ati: mwaherewe ubusa, namwe mujye mutangira ubundi. Matayo 10:8. Ubwo dufite imigisha n'amahirwe byinshi, kandi hejuru ya byose ubwo dufite imbere yacu igitambo kitagereranywa cy'Umwana w'Imana w'icyubahiro, mbese ishimwe ryacu ntiryari rikwiriye kugaragarira mu mpano nyinshi dutanga kugira ngo tugeze ku bandi ubutumwa bw'agakiza? Uko umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza ugenda waguka, niko ukenera umutungo mwinshi wo kuwushyigikira kurusha uko byari bimeze mu bihe bya kera. Kandi ibi bituma itegeko ryo gutanga icya 10 n'amaturo rirushaho kuba ingenzi kandi
ryihutirwa muri iki gihe kurusha mu gihe cy'Abaheburayo. Iyaba abantu b'Imana babaga abanyabuntu kugira ngo bashyigikire umurimo wayo, batanga impano zabo z'ubushake mu mwanya wo gukoresha uburyo butari ubwa gikristo kandi budatunganye kugira ngo umutungo ugwire. Imana yahabwa icyubahiro kandi n'abantu benshi cyane bagarurirwa Kristo. Umugambi wa Mose wo gukusanya amaturo yo kubakisha ihema ry'ibonaniro wageze ku ntego rwose. Nta kwinginga cyangwa guhata byabaye ngombwa ko bikoreshwa. Nta nubwo yakoresheje bumwe mu buryo amatorero muri iki gihe cyacu akunze kwifashisha. Nta birori bikomeye yakoresheje, nta nubwo yatumiye abantu ngo baze mu birori byo kwishimisha, kubyina ndetse no kwinezeza. Nta nubwo yashyizeho za tombora cyangwa ibikino nk'ibyo bihumanye kugira ngo abone ibikoresho byo kubaka ihema ry'Imana. Uwiteka yategetse Mose gusaba Abisirayeli kuzana amaturo yabo. Yagombaga kwakira amaturo y'umuntu wese utanganye ubushake n'umutima ukunze. Nuko hatangwa amaturo menshi cyane kugeza ubwo Mose yasabye abantu kurekeraho gutanga kuko bari batanze menshi arenze ayari akeneye gukoresha. Imana yagize abantu ibisonga byayo. Umutungo Imana yashyize mu biganza byabo ni uburyo yatanze kugira ngo ubutumwa bwiza bwamamazwe. Abantu bagaragaza ko ari ibisonga bikiranuka, Uwiteka azabaragiza ubutunzi buruseho. Uwiteka aravuga ati, kuko abanyubaha ari bo nzubaha. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 2:30. Imana ikunda utanga anezerewe, kandi iyo abantu bayo buzuye imitima ishima bayizaniye impano n'amaturo byabo batagononwa cyangwa se bidatewe n'uko ari agahato, bazagerwaho n'imigisha yayo nk'uko yabisezeranye. Ngaho nimuzane 1/10 gishyitse, mugishyire mu bubiko bw'ingoro yanjye kugira ngo ibemo ibyo kurya. Ngaho nimubikore murebe ko ntabagomorora imigomero y'ijuru, nkabasenderezaho imigisha myinshi cyane. Maraki igice cya 3:10. Mwakoze cyane kubana natwe. Ndabashimiye. Nitwa Sami Celeste.